Nimugire amahoro mwese abateze amatwi Rugiga na Kiyonga. Imana ibaha umugisha kandi ijye ihaza ukwifuza kwa buri umwe wese. Uyu munsi mbazaniye umugani ugira uti: "Urukwavu n'umuhari." Urukwavu rwuzuye n'umuhari, bukeye rurarubwira ruti: "Ngwino twihingire umurima, tuwuteremo ibigori n'urutoki." Umuhari uremera, ariko ubwira urukwavu uti: "Ko ntazi kurira insina, urutoke nirwera imineke nzayimanura nte?" Urukwavu ruti: "Ndi umuhanga wo kurira ibitoki, n'ibikomera nzajya mbimanura." Nuko bihera ko bihinga umurima munini cyane, biwuteramo ibigori n'urutoki rwinshi. Urutoki rumaze kwera, urukwavu rubwira umuhari ruti: "Ngwino tujye kureba ibitoki byarakomeye, bimwe byanekeye hejuru." Nuko biragenda. Bigeze mu murima, urukwavu rwurira insina ngo rugere hejuru, rwimanyurira imineke rwirira. Umuhari urarubaza uti: "Ko nduzi nta mineke unagira, bite?" Urukwavu ruti: "Buretse gato, ndacyatoranya imyiza, kuko nduzi kino gitoki kitaraneka neza." Rugumya kwirira imineke ngo rurumva ko ihishije. Rumaze kumva aho rugejeje, rubwira umuhari ruti: "Kuyimanura ubu ni ukuyangiza, kuko itaraneka rwose. Reka tuzagaruke ejo. Ahubwo reka nze mbe nkwigisha gukorera urutoki." Umuhari uti: "Sinkwemereye, kereka ubanje kumanurira imineke. Naho ubwenge ushaka kumpenda nabutahuye kare, niwanga ndagutsinda." Urukwavu rubonye ko umuhari urakaye, rwibuka ubundi bucakura, rwirebesha ku gitoki cyari hirya yarwo, ruhera ko rubwira umuhari ruti: "Yo, uzi ko twabaye abapfukare iyo dushaka imineke myiza kuri iriya ntuntu? Dore inyoni zirenda kuyitumarana. Reka mbanuke nduhuke gato, kuko maze kunanirwa, maze nkugerere ku cyo wifuza, wumve uburyohe bw'imineke y'insina zino wajyaga ubarirwa." Insina zino! Umuhari uti: "Ngaho manuka, ariko niwongera kundyarya ntumve imbere." Nuko urukwavu rumanuka, ruramanuka. Rugeze hasi rugerageza kwiruka, umuhari uba warusingiriye ugiye kurwica. Rurawubwira ruti: "Uranyica ngiye kukumanurira imineke." Ako kanya bigaruka kuri ya nsina, urukwavu rurongera rururira, rumanura imineke, ruhereza umuhari, nawo urarya urishima. Kuva icyo gihe urukwavu rucika ku ngeso z'ubusambo n'uburyarya. Ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi. Urukwavu rwahuye n'umuharisha. Umuhari ntabwo ubeshywa sha, ariko guhemuka si byiza. Abumviye imigani, baramutse ari n'abana batoya, babitozwa hakiri kare. Mugire amahoro.